n'abakobwa baratereta baraterana nabo araba guteresa ntabwo ari kwiyemera ariko hari ubona ni hari kwerekeza irambira tokelo bereshezo irambira ngo ureba nk'umuntu wowe ariko nge ndeba nk'Imana ibyo uvuze bisobanuye iki Imana niba neretenje rwose kumva na mwanya naba mfite ngo ngiye gutereta nk'abandi bantu ngo mbatere imitoma ubundi nushaka kubura imisi Rwanda cyangwa imisi mondiale uri mwiza biseka amasara agaseseka Imana itampaye amakuru nanjye nakwereka Ni Nyarwanda TV dufite umushyitsi hano tugiye kubagezaho afite ubuhamya agiye kuduhereza n'andi makuru menshi turi buze kumubaza tugwaye ikazi ku Nyarwanda TV amakuru yawe ni meza watangira twibwira ubwira abantu badukurikiye ninde turi kumwe twatumiye ibindi turakubaza nyuma mbere ya byose mushobora kuma kanya wenda gatuye nkabanza nasenga kugira Imana tuyobore yego turatoke zone vele shezo turagushimiye data twese uri mu ijuru kwa twemereye ko tugira hano hantu ubane n'akanwa kacu nk'uko wagiye ubana n'akaba Mose utwiyoborere tuvuge ibifitiye abana akamaro mu izina rya Yesu amen nitwe Imanirakarama Deo ndi umuhanzi ukora umuziki wa gospel nkaba ndi n'umuvugabutumwa hari indirimbo wenda nagiye nkora nizo niyo ngezeho wenda buretse banze nakora mu nganzo ho gato ijwi ryawe nararyumvise rinyongorera ijwi ryawe nararyumvise rinyongorera rimbira riti mwana wanjye muraho murandi kumwe nawe Deo urakoze cyane iyo ndirimbo ni yawe se iyi ndirimbo ni yanjye yitwa ngo iki yitwa ijwi ryawe ni ndirimbo ndi gushiranze muri iyi minsi ni nshyashya iracyari nshyashya aya noneho utwe kuri umuhanzi turirimbira akantu gato cyane ku ndirimbo imwe muzawe noneho atari ndirimbo sohe nona ari ndirimbo urakoze yitwa ngo ndapfa ariko rukova n'ibyo byose ngiye gusobanura Imana yacija kurimbura Isodomu ndetse ni Gomora nuko twarimbaga ariko ni mu minsi yashize uburetu turi guhindura turi kubwira abantu badukurikiye yuko twahinduye guhera 2014 imyaka ibanziriza iyo myaka yose ntabwo nari nkijijwe nabagaho mu buzima nyine bw'ibyaha wenda igisenyi niho mvuka ariko naje kugira umugisha Imana mabru senza hani Kigali nje kwiga nyuma yaho nakazi karaboneka ntangira kugakora ubwo noneho kubera Kigali cy'abantu twajya dukorana baratangira banyigisha ingeso mbi njya mu busambanyi mu rumugi muri byango namasu witeka hari kintu nakoze mba numva mbese hari cyari n'ikintu kibi nagiye ku ishuri mbeshye ikigo cyose ngo muri umuntu wanjye yapfuye kandi atapfuye ndi kugira abantu cyari ikinyoma kugira mbona amafaranga yo kujya kunywa urumogi byose ni ibintu nakoze n'ayandi manyanga menshi umuntu aba yakoze amanyanga menshi 2014 rero niho Imana yansanze imagakiza yonyine yigwatirije uko niko iryo jambo tugomba kurikoresha riri muri ba muri Zaburi irigwatiriza yonyine idaciye mu bapasiteri impagakiza naye ndavuga Yesu nditabye nditaba tikarame nje kugukorera mbere yaho nari nakoze indirimbo za hip hop zisanzwe n'umwumva ko ari cyo kintu nshoboye gusa nkumva ko ari yo mpano yanjye nza kwinginga Imana Imana irabyemera natangiye umuziki Imana yabyemeye mvugana nayo mbese numvijwe iza mu mayerekwa ndio utari wakomeza aho ngaho ni gute umuntu avugana n'Imana akabashuwa ko ari Imana avuganye nayo iyo maze gukizwa iyo maze hari giye nabi iguha impano mbere kuri uko nishaka na Sawuli yumvishijwe agi Damasiko agiye kurenganya ubwoko bw'Imana rero iyo maze gukizwa ukabyinjiramo neza utari uzifite Imana iguha impano ukaba wakwerekwa ukaba wakumvijwe ukaba wahanura wewe wenda ntabwo ari ukwirarira so ikaguya kuvuga indimi ibi nabyo nari mfite mbere ariko byo bimwe yagiye biduha bimwe biba muri bibiliya ikaduha ibyo bimenyetso natwe tukabona ko abayiziraga kera natwe ubu itukorana natwe aho rero ikagenda imvugisha igaca mu bahanuzi nanjye ubwanjye kanyisangira nangira indirimbo ya mbere nyikora nakoze
yanyeretse umuntu ukuntu araba yambaye ngiye kumubwira ngiye ku nayo ngiye gusaba nimero mwame umuntu uzankurira chorus no uko yanyeretse na indo ikwe ni Imana yamukoreye ni Imana yanyeretse na indo kuvuga ati ubu hip hop mu radiperi nabayemera ubu nimbwira umuntu ngo agende ngo azandirimbire chorus aremera noneho icyo gihe nayo nakoze ikiraka bamaye amafaranga menshi kumva na producer mu Rwanda bari kunani nakumwishura icyo gihe ni pastor Twankore ya mbere yitwa gute iyo ndirimbo ni ndirimbo naja naja irabikora arabikora arabikora ero wo biza hip hop ndi kugenda nzi wajya hip hop mu radepere wabihuzaga gute ko ibyo bintu iso njyana tutazimenye urukumva nyine yaramunyeretse ukuntu araba yambaye abyutse niko nabisanze none ngeze iyo nsanga koko afite nimero ya umuntu nshaka ahita zima tura ndamutelefona turabona ndatangira ndirimbo nazikoze nayo maze kugera mu ndirimbo zigera muri 10 mana yarambwira ngo uzarimba muri ADPR ntabwo bibaho hip hop iremera naririmbye yo mu rusengero hari abakristo hari abashumba hari abapasiteri hari asije mu ntu nsengera njyewe rwampara naririmbye y'inshuro kandi Imana hari igihe yanyereka abantu bazafashwe gacisha no mu bantu no mu bandi bantu abantu barafashijwe bavuga indimi ntiwareba umuriro raka ndavuga none si ibintu ibyo utubwiye ku ndirimbo wakoze za hip hop tubwire amazina makeya yazo nakoze natangiriye ku ndirimbo iyo arabikora Imana y'ukuri avumwe nkora ahunga udapfa nkora indirimbo yitwa Imbwa nkora izo nizandi kwibuka izo ndirimbo uri kuvuga nuva zenda guha n'ubuzima wari waravuyemo ubwira abantu ngo hunga udapfa ni gucyo wazanditse cyangwa hari abandi baga bashaka kuvuga hunga udapfa aho nayo ndi gusengera ahantu mu cyumba Imana iravuga ngo ibintu byabaye Sodoma ni Gomora ngo mbese hano i Kigali ho ntabwo turi kuyibona mbese iri guca amarenga mu bwo buryo ndavuga buretse mburiye nk'abanyarwanda ni Imana yavuga ngo yohereje marayika wayo ubari mu kirere ngo abantu bose bakiri mu byaro kumva gutenganya hano mu Rwanda burari ubusambanyi naharana nandi gusengera Imana yavuga ngo nabwo babajwe n'abantu bakoreye ibyahanze ahubwo ngo abantu bari gusambanira mu rusengero ngo nibo bayibabaje inkozi ibiziri mu rusengero none ndavuga buretse mburire bene wacu bari mu rusengero bahunge badapfa bave mu byaha kuko Imana ije guhemba no guhana mu ndirimbo uvuze harimo imbwa imbwa ni indirimbo y'Imana imbwa ni indirimbo y'Imana irimo ubutumwa bimeze gute nashingiye ku jambo riri mu byahishuwe 22:15 avuga ngo hanze hazaba imbwa ndetse n'abarozi urukumva rero niko umuntu wenda afata akantu gatoya akakitira indirimbo nimwe ubwo buryo nayisimbwa ariko hari n'abantu uri kubona wenda ukabona bameze nk'intama kandi ari amasega ajyana cyane cyane mu nsengero nibanze mu nsengero cyane kuko niyo Imana yibandaga nayo itubwira nk'ibyo bintu byose bitandukanye ikambwira ati bwira abantu ati ndaje vuba ari niyo nakoze yitwa ndaje vuba ubwo rero ndavuga buretse muri iyo ndirimbo abantu bose bari gukoreye ibizira mu rusengero abapasiteri basigaye barashinga insengero z'ubu butike niko leta yavuze buretse bashyire insengero zifite wenda zimwe barazisenya ariko wari kubona akajagari k'insengero biraho ibyo ntabwo biba byavuye ku mugambi w'igihugu n'uw'imana ibyo byose abantu bari kuzana ni Imana yavugiye muri leta kumva akajagari umuntu yatangira kuhanura kabiri ati nshinze urwanjye ibintu byose uhamye utubwiye haravuga ko wanyuze mu busambanyi wanyuze mu ngeso mbi zitandukanye wazivuyemo zivamo zivemo burundu cyangwa nawe uri nk'amuni wa bandi uri kuvuga babikorera mu rusengero ni ukuvuga kuva nabatizwa njye mvugisha ukuri kuva nabatizwa urumva nyine iyo myaka yose uburo kagasori kagahihisi nyine ibintu nk'ibyo kuva nabatizwa 2014 ubu ni imyaka 5 iri gushira nanone nakora ku ibere nje ndihamirije n'umutima kandi ni Imana yampamiriza urukumva wenda na nyuma yaho no kugira hari igihe nibazaga ariko Imana ubu kuba umbwira umufiance cyangwa uwo tuzakurana ubukwe nzamubona ute ko ndi umukozi wawe kandi no muri hari igihe uba no mu magrupe menshi harimo n'abakobwa beza batereta cyawe shaka no kwiteretera bamwe Imana yajyaga ibambuza uwo naba ndi gupanga wenda namwishyize no mu mutwe Imana igahita inyereka wenda nk'ibintu bye hari umukobwa nigeze gukunda ho gato ndi kuvuga ati nzamubwira Imana ihita inyereka twasohokanye ariko mbwira ngo umugore we wayine
wahini ntabwo Imana yemera urukumva ibyo byose yiti gusobanura nyine urukumva nyine nyuma yaho ni we wamukunze azana ibintu by'inzoga naye namukunze Imana itinyere ku ari we niyo mpamvu tugomba guharanira gutoranyiriza Imana aho reka tubanze tuve ku kintu kimwe warutangiye uvuga uburyo wahinduye injyana ukoraga hip hop urikora iyi njyana yinde ubundi ukora indirimbo zisanzwe zino ubona mu rusengero nizo ndi gukora ni umwanzuro wafashe ku giti cyabo byagenze gute no kuvuga ubundi muri iminsi nari mfite umukwa karindwi nari mfite gahunda yo gushyira hanze album ndi gushaka abantu bazanire inkunga yenda amasari n'ibindi byose izo ndirimbo hafi 10-11 cyo nari mfite nyine za hip hop Imana yatangira intumaho rero abantu ariko nabanje nabyanga mu gace nabanje intuma habantu ati hindura nabwo ariko Imana yabikoze ndo gutinya ingizo nayo nakoze oya niyo muntu we mugambi kubera na mbere yaho najyaga nko kubona nkabona ndi kuririmba izindi ndirimbo kavuga ko nkora hip hop izi nkaba njya kubona nkabona ndi kuziririmba wenda mu mayere ku bintu nk'ibyo izi zo zije zivuye noneho nkabona ziri kuza nyuma yaho noneho yantumye abantu mbanza nabyanga ubwo yongera intumaho n'undi noneho ndavuga ati ibintu abantu babiri batandukanye noneho ibavaho nanjye iransanga atangira ambwira ati yahindura umuhungu wanjye nzaba ndi kumwe nawe mbese Deo ko uwo mwanzuro wabaye cyangwa se Imana ikabikuganiriza nk'uko uri kubivuga ikabikuganirizaho nyuma yo gukora indirimbo Imbwa nta hantu byaba bihuriye kuba warakoze indirimbo Imbwa Imana ikarakara ikabwira ngo reka muvane muri hip hop oye nta hantu bihuriye ahubwo kisa wari wa stopping yo bwa nyuma zira ahubwo nk'indirimbo nka zira zibwiza abantu kuri ni z'Imana ishaka kuko nubwo nje muri mu izi ndirimbo zisanzwe na zira title ntabwo zizavaho ni ukuvuga zazaba harimo title zikomeye cyane so ubona nanone impamvu yarabitenya mu kwari nk'iyi urumva niyo yarisha hari uhana Imana ibishaka kukugeza runaka hari nuko bigushaka buri muntu wese agira umuhamagaro we ubwo wenda nje hari ibindi bintu ishaka kunkoresha yari yabonye ko hip hop wenda yaravuga ati ibyo birahagije wenda ntabwo niba yarabonye ko bihagije akavuga ati ndaguhindure ubundi yarambwira ati ndaguhindure kandi nzaba ndi kumwe ariko kuki sitakubwiye impamvu kuki utayibajije impamvu kuko hari umuraperi mwiza dufite hano muri gospel kubihagaritse se kandi nabonaga wishimirwa kuki utabaza Imana uti kuki ni ukuvuga njyewe ubundi hip hop narayikundaga nka DPR yose yihaguruka ikambwira ati rampagaritse wenda abantu babaga bafite ubwoba ngo bazaguhagarika uburyo nayikunda mbese nayo ndi nk'umucakara wawe uretse mubwire iryo jambo kubera nayikoze ubundi ni nk'icyo kintu narayikunda kuri ya levo yanyuma ibaho rero ADPR ihaguruka cyangwa n'abandi bagahaguruka bakambuza ntari kubareka nkajya wenda n'ahandi hose barasenga ariko nkakomeza nkayikora ariko hari umwami witwa Sawuli wanze kumvira Imana Imana yamubwiye ngo amare abamareke Imana imukura ku ngoma icyo cyatumye numvira Imana ndavuga niba ari Imana ibinyibwiriye ubwo ifite impamvu wese umubu ibumba ryabaza umubumbyi ngo kubera ingura ngo warimbaga injyana itemewe muri ADPR usenya muri ADPR he nsengera muri ADPR hari asije nago iri ajyana bakunda kuyemera nago bayemera nana abandi banze nzi bo muri ADPR bakora iyo njyana ubu ngo kuba warayikoraga bikaba warayihagaritse nago ushobora kwenda ari abanyamasengesho Imana yakoresheje bagasenga bakakwamagana Imana ikavuga ati reka mvaneho Deo muhagarike na muntu wigize unyamagana pe na muntu nta n'umuntu wenda kubera nabikoraga ubundi nasenze twumva Imana yarambwira ati urajya uririmba nkabaye nkagenda nkaririmba kumva nabyo naba byoroshye kurimbira imbere ya mushumba ari kubona ibindi akabona abantu barujujwe akabona ibintu mbese birimo umwuka wera kumva ntihagire umuntu gutangira navuze ijambo mbere ngo Imana igushyigikiye nyine nta muntu wagukoma mu nkokora tujere yari kumwe nk'urwo rugendo yashimye ko nkuramo hip-hop yari kumwe nanjye niyo mpamvu nta muntu bari kunyitambika uburembi koze yaranguye yarabimbujije na analiza ati wabona Deo ni hatari kabisa ikindi kibazo nakwibaza uhagaritse gukora injyana uyihagaritse ubundi hip-hop gute ni ugukora indirimbo nshyashya zayo cyangwa nta nubwo n'umuntu agutumye warimba nk'imwe muri za ndirimbo zawe za hip-hop ibyo umuntu kuntumira kumva nyine Imana niwe yakubwiye ngo ubireke wenda ugiye kuzijugunya indirimbo oya ntabwo navuze ngo nazijugunye abantu bumvishe ubutumwa bakazikunda bakomeza bazibike ni ukuvuga ngiye ndi umuhanzi tuvuge ndi umuhanzi wenda runaka cyangwa ngiye nkuzi igitaramo numiye Deo nshaka ari indirimbo Imbwa cyangwa se izindi zazindi nzi nyine
kuri hip hop zo ubu wapi ubu rukumva narayinduye ni Deo musha ndirimbo nazo ni ziri yaza Deo nta kintu cyakigishije ni mutubwije ukuri nta kindi kintu kibyishye nazindi imbaraga zitari zo nyizo kugira Imana nazindi imbaraga nazi Imana ikoresha abantu rikuye muri Imana akoresha kugira ngo bikubwire ati va muri ni ukuvuga nakubwiye ngo Imana yatumye abantu kandi abantu bagiye bamanura n'ibindi tuvanyeho n'ibyo ari nabantu z'ibinyoma tuvanyeho n'ibyo nyine kubera izi ko nabipinga kubera ari z'ukuntu nkunda hip hop kubera izi ukuntu nabipinga nanjye naziranye isangira kandi ntabwo nabaga navangiwe nabaga ndi mu mwuka neza nkamenya ati Imana iravuze nkabyumva neza kivuze na nyuma aho rero biracyambwira ati ndi kumwe nawe muhungu mwese niba atari baga nde muhanuzi Imana gutumye nje rero no kuvuga ndi inshuti y'igihuru singirano henshi igihuru ni nk'umuntu w'umunyamasengesho ukunda kujya mu bihuru ariko ibyo bintu leta arabiciye ko ntabwo leta ubusa ko abantu basenga urumva nizere wenda igihe uri kuvuga wenda niba uri mu cyumba wenda mu byita igihugu no mu cyumba wasenga no mu cyumba wasenga kandi ibyo leta yanga ni ukugenda mukabigira akajagari n'ibice byose hari ukuntu bikora muri discipline nk'uko hari kwa Masasu barasenga bagatanga sanctuary hari jaride basengeramo basa ni mu gihuru urumva ni nk'ubwo buryo inshuti y'akarago inshuti y'igihuru no mwibuye wajya muda ugiye kuyamagara cyane ibintu by'Imana dawe ugifata iminsi ukiriza ubusa ugasenga nge wenda niko abantu bakunze kumbana mu mushusha ya hip hop nyine bagahita bakompara na hip hop sanswe ndo mubwiriza butumwa bwiza ya wenda mu minsi mike uzabura mbona ndi kubwiriza kuko ni ibintu ni impano Imana yaduhaye kindi ndi umunyamasengesho uri fura ariko utavangira kwiyiriza impamvu mubajije ibyo ni nk'iminsi nk'ingahe wenda myinshi waba warafashe nk'uwo kwiyiriza ubusa utaryo utanywa ijambo ry'Imana riravuga ngo dushobozwa na Kristo duhe imbaraga ntabwo mvuze ko ari ubundi budahangarwa cyangwa izindi mbaraga zirenzeho ushobora kuba warakoze n'ukwezi kose umunsi umwe ukakunanira nyuma yaho ariko njyewe itatu njya ngerageza itatu utaryo utanywa Imana yaduhaye imbaraga turayikora umuntu udasenga asubona ahomba iki tuvuge nda nk'uyu muntu cyangwa undi uri kutureba uri kutureba ntajya asenga hano umunsi n'umwe ajya amaraseka ubona ni ari nk'icyaho ubundi hari abadayimoni badakurwaho n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose ijambo ry'Imana riravuga ngo hari abadayimoni bakurwaho no gusenga no kwiyereza ubusa ubwo ibibona hari igihe ibintu bya karande ibintu bya nyabingi bagiye badutongera bya kera biriya juda kubisemo kwiyiriza urazine byapfa kugenda cyane biko bijya biraza ariko kwegera Imana no gusenga no kwiyiriza gusenga harimo bice byinshi nyine kwegera Imana gusoma ijambo kwiyiriza ubusa byo dusayegera gakubita karande kagomba cyane usibye kuririmba utubwiye ko ari n'umuvuga butumwa indi mpano ufite ni iyi izo nizo mpano ngira mbese iriya mpano uvuga yo kuganira n'Imana iyo wavuga ko ari Imana imeze gute hari igihe Imana yacu tujyana n'Imana ngo yagusubije nawe Imana ubundi guhe Imana zitandukanye Imana yo guhanura so na ubihangane ntabwo ari kuvuga n'ukwiyemera ariko Imana ishobora kukunuma ibintu runaka kandi nkabikubwira nta na kimwe byose ukabona ni fotokopi nini ni ibintu wiziho cyangwa ku muntu runaka ni igihe rimwe badukoze ku maso cyangwa yatweretse y'ibishaka nyine y'ibishaka kavuga ati buriya muntu uzajya wenda umubwiriro ibino bintu iri tsinda wenda abantu baririmbye b'amakorari yakomeye ukazagenda ubambwirire bino ibintu ikabikama nk'ijambo zabo sumere wenda n'urugero muri Matayo gatanu cyangwa kangahe Ezekiya kangahe ibintu nk'ibyo nagenda nkababwira nyine uko Uwiteka yambwiye nta kindi kintu ngereye reka ibyo tubiveho tugane ku musozo ari kintu wavuze mu buryo Imana yakuvanye mu ngeso mbi noneho winjira mu bundi buzima bushyashya ariko noneho uhura n'ikibazo cyo kuba wa mitinga n'umuntu wawe Imana yakugeneye hari amakuru mfite yuko unafite ubukwe mu minsi iri imbere uraza kubitubwiraho neza ni gute waje noneho guhura n'umuntu Imana yaguhitiyemo mugomba kuzakuranuka urumva nyine muri iyo myaka itanu maze nkijijwe urikumva wenda nagerageje kuvuga ati Imana ariko kambwira ati nzakubakira nzaguha umugore ugukunda ibintu nk'ibyo
noneho nyuma yaho urumva ibintu byo gukundana kwa nenze amatiko yabamo n'ibintu bibamo ni naho nayo nabyikuye mu mutima ndavuga ati Yesu ni nge nawe ndakwihaye ubuzima bwanjye bwose urumva na kandi kano nawe gacha kureba iburyo cyangwa ibumoso nyuma yaho none ngaza kwibaza ubunza umugore izama n'ase ntabwo nzaba namuterese ntabwo tuzaba twakundanye ibintu nk'ibyo nabangerageje wenda nk'umuntu nabamvuze atari kuyinda kubona byava mu wenda icyo cyajambo akunda kuvuga mvuga ngo nabona wenda hari umuntu natekereza gusa Imana igahita insanga ikambuza turi awapi n'abakobwa baratereta baratiritana nabo arabaguteresa ntabwo ari kwiyemera ariko hari ubonye hari ubona ni hari kwerekeza nabikamburiza ko nakwibeshye nka namufata na koruye onje byose mbese abongeye nko gusenga n'abantu batanabizi batabizi ko uwo muntu twanavuganye onje kambwira ati uburetse ubwo rero nko mu kwa gatatu uyu mwaka nibwo najye gusengera hano Imana yarambwira ati ndamuzanye noneho n'umwakura uri kurangira nko mu kwa 10 mu kwa 9 ari kumbwira ati ndamuzanye urategereza Imana nyine wihanganye ubwo nko mu kwa 4 niho umuntu unzi yahuye n'umukobwa nawe bataziranye ngo yumva aramukunze umukobwa aramusuhuza Imana yarambwira ati ngiye nkuzaniye nyine yari yarambwira ati yambwiye ibintu yarambwira ati warebye nk'umuntu uba basore mureba amatayo mukareba amabuno mukareba ibice byose kubona byose ukareba inzobe ukareba iki ukareba imisaya byose amaso byose irambwira toke no bereshezo irambwira ngo ureba nk'umuntu wowe ariko nge ndeba nk'Imana ibyo uvuze bisobanuye iki okay komeza urumva irambwira ngo ureba nk'umuntu nge ndeba nk'Imana umbisi ngushatse nk'uwo muntu uba wabonye nyine wenda ubivuye nko kuvuga ubutumwa nantu cyambwiye nakuzanira utuzi nabi yagushira amazi muri dushe wenda nabi yagutekera ukazaducaho nawe akarara muri boite byaba bikomariye iki irambwira ahubwo ngo njyewe yo Imana nyine ngo inzaniye umuntu ufite umutima umeze nk'uko yo ishaka ni ukuvuga Imana yagutereteye Imana niba nereteye njye rwose kumva na mwanya naba mfite ngo ngiye gutereta nk'abandi bantu ngo mbatere imitoma cyangwa mbabeshye ngo mfite n'ibindi gute none urukumva uwo muntu tuziranye re yahuye nawe batanaziranye nawe aramubona ngo yumva aramukunze ubwo rero amaze kumukunda urukumva barasuhuzanya bahana nimero ubwo njye Imana yari kumbwira ati ndamuzanye ndamuzanye ariko ntazi ahantu izaca ndikuvuga wenda wenda izamunyereka mu mayerekwa ariko hari umuntu yari yamweretse namwe mweretse nyuma aravuga ngo nubo nabonye mwana nkavuga mana naye ko ngeri iyo mpano si wenda uzanzanira ifoto uzanzanira iki urumva uwo mumama amaze kumukunda rero ngamusaba nimero ngo yifuza kuduhuza rero yifuje kuduhuza rero naye kumva naye ndi kubye Imana yavuze nyine nanjye muri iyo minsi aravuga ndamuvuze gutese yari yarakubwiye izina yari yari yarambwiye nuko umukobwa we Imana yari yamuhaye ibimenyetso byose iramubwira ati umusore by'umusore cyo yarambwiye nyuma uretse wenda ndahagera ubwo umukobwa nyine bamaye nimero ye arashima kuba ama nimero ye niwe wabyanzuye nyine kuko ntabwo yari kuma nimero tabanje yaravuze ngo muduhuze nakiba baduhuze nawe ubwo baraduhuza nawe ndamuhamagara Imana yarambwiye ati ikimenyetso cya mbere azaguhamagara ni nijoro namuhamagaye ndi kwikandigira ndi kuvuga ati umukobwa wabandi ngiye guhamagara muri iri joro ndarisangaye ngo gumuhamagara ndari nko mu masaha 3 na kubera nayo nakoze ni mugoroba yavune kandi nta kindi kintu ndayimubwiye ndamubwira ubwo namuhamagaye ndamubwira ati mbese ubu ntabwo bansondetse cyonyine kumva ibindi byose Imana nawe ubwo ndamukunda ndamuzi se ibindi byose Imana yari yarije kubyikorera namubwiye ntabwo bansondetse nawe ahita ansubiza ati ngiye si ntabwo bansondetse urumva ubwo kumva byari byoroshye nubwo twagahuye ntabwo twari turagahura ubwo twavuganye hari nko kuwa 4 kuwa 5 bicamo turavugana numva n'umuntu uri sociable kuwa 6 nari mfite abashitsi twabonana ku cyumweru turabonana we Imana yari yamubwiye ibimenyetso byose noneho ati umusore wawe azaba n'igikara urabona ko ndigikara akabantu bikara ni benshi nawe ni benshi nyine bese ngira ni Imana yamubwira ati azaba yambaye ishati imeze utyo bahura bwa mbere muhura nawe bwa mbere ntabwo yari nzi anzi habe na gato n'ahantu twigeze tubonana muhura bwa mbere azaba yambaye utya wenda arakuruta ageze nk'ahantu imuhari ibindi bimenyetso byinshi byinshi cyane urumva wenda ibyo nibyo mvuze mu muri make ubwo twaragiye ariko ibyo ngiye byo umukobwa ashobora kubihimba kanumve nawe ibyo yarera kubwiye
no kuvuga ngiye nta kimenyetso Imana yigeze imwe no kuvuga ngiye kwimpaye umuntu ufite umutima nk'uko umeze nk'uko ishaka nta mazina yaguhaye nta nifoto yaguhaye nta mazina nta zina nari mu yigeze imwe uwe niwe yahaye ibimenyetso byinshi no kuvuga ntabwo urari gufungura udushumi tw'inkweto ze wenda ngiye ngiye kumutereta sebyo Imana yonyine yitabyitambika mu muneritere na namubona nkigendera gusa bisanzwe urukumva umukobwa twaragiye turuhurira ahantu turaganira ndamubwira ati Deo ntucyameze mubwira n'akantu nakamwe ubu buhamya navuze ndabumubwira ngiye naciye muri ibi naciye mu busambanyi Imana itari hamagakiza buri kamwe nakamwe nkora ibi nurushya ubuzima bwanjye uri tayari wo kuza ukajoininga la my life urumva tugakomeza kandi gahunda ntabwo nje gukunda mu dusambane n'ibiki byose gahunda ni ukuzakora ubukwe tukabana ubwo umukobwa nambwira ubuzima bwe arata nyuma yaho niwe yambwiraga uzi ikintu cyatumye nkwemerera ntabwo ari ikindi niko bimwe mu bimenyetso Imana yahamaye nasanze ubifite icyo ni kimwe uyu mukobwa yambwiye ati bimwe mu bimenyetso ubwo nakomeje gushidikanya rero ndavuga ati uwo ni mukundi Imana ikongera ikabimbuza kumva njye nta kintu yari yambwira yari yambwiye ibyo gusa ubwo Imana nono iri yaranja nkajya gusenga ikambwira nubu ni njye wamuzanye humura ikamunyereka wenda turi gukora nk'ubukwe ikanyereka ibintu nk'ibyo bitandukanye ubwo mbona kwemera yuko Imana ijya iduteretera tutabigize mu ruhare ushatse rega wakwiturizaza muza yitwa nde umukunzi wa Liet Liet rindi rindi cy'ikinyarwanda ntabwo ndi kugiye bukanye zo kumva tumaranya umaranya gihe ngo ngute twamenye mu kwa kane ariko ndakeka n'ubukwe buri hafi ni ryari niba biteganyijwe ubukwe buri hafi ariko muri amezi abiri mumaranye n'ukuntu uri kugenda umubona ni nk'ibihe bintu nkabiri watubwira ubwo n'umukundira uzana kudahinda namo n'ifoto yo kugira ngo tumwereke n'abantu badukurikiye ariko tubwire ibintu ubona aho umukundira urikumva ikintu cya mbere mukundira ni ko Imana niyo yampaye amakuru ubundi nushaka kuba uri Miss Rwanda cyangwa Miss Mondiale uri mwiza biseka amasaro agaseseka Imana itampaye amakuru nanjye nakwereka nuko njye mbayeho mbacaka amakuru avuye ku Mana cya mbere mukunda rero ko mfite amakuru ko ari we Imana yampaye itsinzi soranyubaha nyine ukumva twanda gukunda ntitubura nk'abantu bari muri fiancaye nk'ibyo no mbona yihagazeho tu nabona n'umuntu ufite apana ngo bigiye bigiye nawe ni umukristo nabasengera muri ADPR ubundi wabona igitarama ariko urumva niwe yasengeraga ariko azimura ibyangombwa nyine kugira imishinga tuyitangiriza inaha i Kigali nahise Deo ubwo buryo bwakubayeho ubona ari inzira nziza washishikariza n'abantu bari kutureba bakajya basaba Imana cyane mbere yuko yo kwemeza gutoranyirizwa n'Imana birenze ibindi bintu byose mu buzima ushobora kwitoranyiriza ukirwanira ukicira inzira urumva wazagira iwawe kuko niwe wihitiyemo nyine umugore akakunanira cyangwa akakurusha ariko iyo watoranyirijwe n'Imana kubera Imana ibizi future present na past ibizi ukuntu umugore wawe azaba ameze n'ukena naho hari uwo ukena akabahita yigendera iwabo urumva niyo mpamvu re yigutoranyirije itireho mu myaka 40 mu myaka iri imbere 40 igahita yireba ukuntu bizaba bimeze ikaguha umuntu nyine uzakwihanganira ariko hari impungenge nagize wowe nta kimenyetso Imana yaguhaye sibyo umukobwa niwe ufite ibimenyetso kubera ko bitaba ari imipango yakoranye n'uriya mama bakavuga bati reka dupange mushingire Deo muguhereze wowe nta kimenyetso Imana yaguhaye nabwo yatuye nzaguriza umuntu azava Nairobi yavuga ati nzaguriza umukobwa wenda mugufi nta kintu na kimwe ufite kuki bitaba ari imitwe ni ukuvuga njye nyine nakomeje gusenga nanjye nakubwiye ko ntabyemeye ibyo nabyemeye mbese nk'icumi ku ijana ibyo byaramaze kumbwira noneho ndavuga ni nongera nimujyana mu rukundo cyane Imana nagira imbere ikambuza nk'uko yambujije ku bandi ndasenga noneho yongera ikisha mu bandi nanjye yongera irahagaruka irambwira ati nuwo reka ibintu byo gushidikanya hari igihe navuga ati uyu ndi kubona wapi mbese wenda nagishaka kureba ku ruhande gato ikavuga oya nuriya ntiwibeshye nuriya ese ibimenyetso byose ikambwira ati ibimenyetso byose naguhaye na n'ubu uracyashaka ibindi twumva ari Imana niyo yanyemeje yongera iransanga njye ubwanjye ari uwo afite umutima Imana ishaka none se uwo mutima
uko uri kubibona ubu ngubu niwe nawe washakaga cyangwa hari ibintu gitesting kumva ikintu Imana si Imana iba yavifuye wewe uri iki umuntu aba ari iki si cyo kutakemera Imana niyo duhitira muri ndo ikintu kintu numva nakubaza urabona hari hari ibintu byeze muri iyi minsi by'abahanuzi abahanuzi bakaza bari no gusenya ingo nyinshi ahubwo muri iyi minsi akaza agahanura akabona nka family ibereye neza akayihanura ati mwebwe byarangiye burundu Imana yarantumye ngo mutandukane bakora divorce ibi bintu by'abahanuzi byeze muri iyi minsi wowe ubibona gute ntago bishobora kubamo uburyo bwo kuvangirwa abantu bakaba bakwitwikira umutaka w'ubuhanuzi bakabibikinyoma mu bantu ibyo bibaho cyane wabitestinga gute kugira ngo umenye kuko kubivuye ku Mana bibaho cyane urukumva nkanye nk'umunyamasengesho izo kesi tujya dukunda guhuraho guhura nazo nyine mu bisumba cyane turi gusenga umuntu wende yaguhanura iki Imana riga nabwo ivugana n'umuntu umwe icyo kibazo kandi nabwo ivugana n'abantu runaka perezida niyo hari giye bajya bamutumaho akababwira ati muzababwire muzayibwire ngira yarampinye izambwire urumva kumva rero Imana nawe wasenze ushishikaje nawe yazikongereka bikwibwirira umuntu mubyaranye karindwi ngo ntabwo ari uwawe niba abikubyiye yishakira cyangwa uyishakira ahandi cyangwa uyishakira igitaramo cyane Imana iracyavuga wakumva n'ijwi tujye tureka kuyigira Imana iba mu kirere gusa ibana umwuka wayo yawe urawohereje kugira ajya tugira inama nzumva n'icyo kintu wenda nasubiza nk'umuntu wayobaza icyo kintu yishakira ahandi ushaka ibimenyetso bifatika ureke gufata ibimenyetso by'umuntu umwe gusa ngo uragiye banze washakisha izindi mbaraga bivuganye inama ni nziza nyuma dusoza tumwe gufite indirimbo nshyashya yitwa gutare ni indirimbo yitwa ijwi ryawe ijwi ryawe nyuma yayo twitegura iki kubyanya n'umuziki wawe nyuma yaho nzakora izindi Imana nijye ndidufasha tuzajya tureba n'ukuntu twashyiramo tu video ibintu nk'ibyo nyine urukumva ni ibyo byose ndi gupanga nyine ariko urukumva ubudeho sinone natangiye ubundi buzima bushyashya nk'uko muri kuyibona nyine deo twagushimira kuba wadusuye tunakwifuriza ishya n'ihirwe mu urugendo rushyashya utangiye rw'umuziki ndetse no mu rukundo Imana ibahe umugisha murakoze cyane Imana ibahe umugisha.